Nkuko abakunzi bacu barabizi niwe support yacu ya mbere tuba twizeye. Iyo tubafite hariya tuba twongerera izindi mbaraga tudafite. So ni umukinnyi wacu wa 12. Turabibasaba kuza badushyigikire nk'uko basanzwe babikora, batube inyuma natwe tutabizeze intsinzi y'amanota 3 tuzayabaha tukabona bashimishe. Rayon ni ikipe nkuru intego burya bari gutwara ibikombe. Ibikinirwa mu Rwanda byabyo byose, igicara cyara ibisanzwe byakinirwa uko tubiza ari bibiri. Ni ugutwara ibikombe byose. Si cyambere twagitwaye cya n'ibitatu bundi ari Super Cup twarayitwaye ubu ngubu basigaye bibiri. Soze nuko bihanganira uko bishoboka. Intego yacu ni ugutwara ibikombe bibiri. Yes, Mitima Isaac nyuma ya derby ya match mwahuje na APLFC umujye gukurikiza ikipe ya Mukura Victory Sport twavuga ko ku ruhande rwanyu imyiteguro imeze gute? Navuga ko imyiteguro imeze neza, turiteguye turi tayari, groupe imeze neza nta kibazo kirimo. Twaba twivuna ni nk'abantu nka babiri ngira ngo cyangwa umwe ma Brennenzi ariko abantu tumeze neza turi tayari kwikura na Mukura. Ikipe ya APR muhura nayo mukanganya zirazirita mwazakire gute, ese mwiteguye gute ikipe ya Mukura kunganya nta kintu? Kuri APR kunganya ntabwo byadushimishije, ariko nta nubwo ari bizatsimbi kubera ko iriya ni ikipe nkuru ngeze yacu. Ni ikipe navuga ko tuba dushunganye nayo. Kunganya nayo bivuze ko iyo tuyishyize ku ruhande turanganyije, ubwo tugiye gushaka ayandi manota muri rusange ko angana, tutsinda nta kunganya kundi twifuza gutsinda kugira ngo twegere n'izi turi imbere, nayo irimo muri izo zituri imbere. Irango Mitima, ni umukino ku munsi w'ejo utoroshye, ni umukino ikipe ya Mukura Victory Sport en groupe mode imeze ite mu bakinnyi, ni umukino mwiteguye mute? Twiteguye neza cyane, groupe ni nziza, dufite kamarare, nta kibazo kirimo, nta mwuka mubi, nanki twese turi hamwe, dushyize hamwe, tuzi intego twihaye yo gutsinda match zisigaye, nta kunganya kugira ngo dukuremo n'aya manota. Ntabwo biba bishimishije kubona amakipe turusha ubukombe za Musanze zake zituri imbere. Turi ikipe nkuru igomba kuba iri imbere ihanganye ku gikombe, ubu ngubu igihe cyageze ngo twisubize nyine umwanya wacu no gutsinda make zose uko zingana muri rusange. Ngira ngo ugiranyije ikipe ya Rayon Sports umwaka ushize yagize intangiriro nziza cyane, mwari kumwe na hari ingingo kugeza kuri uno munsi, none bigaragara yuko wenda mutatangiye neza kumva ikipe nka Musanze ibari imbere amanota 7, APR Football Club nayo ibari imbere, nubwo ari mfite umukino w'ikirarane, kuba mwaratakaje umutoza Zelfani akaza kugenda nyuma, ndetse n'umuri kumwe n'umutoza ubu ngubu Wade, ibi ntabwo byaba wenda bibafiteho mu musaruro mucyamo muragenda bibona. Ese icyo kibazo nk'abakinnyi mwebwe mu muragihandurega gute kugira ngo mwivane muri uno musaruro, navuga ko wenda uri nkene cyane ku ruhande rwanyu mufite muri iki gihe? Anavuga ko ibyo sezeshize nyine yashize yararangiye, turi gufokusinga kuri iyi ngiyi. Ibyo mutoza byo ntacyo navuga ko na Wade dufite ni umutoza mwiza, ni umutoza wumvikana na groupe, ni umutoza dukorana neza, aduha ibyo ashoboye, ibyo yatwongera abona ibyo tubura akatwongera, ni umutoza mwiza. Navuga ko twe twarangayeho gake mu ntangiriro za shampiyona, kuko ibintu bya confederation ibiki turangariza ya mace, twinjira muri shampiyona gake gake, ariko ubu ngubu turimo neza, nta kintu niyo focus yonyine dufite. Navuga ko intego yacu ari ugutsinda mace zose dusigaranye. Abakunzi ba Rayon Sports ibyo aribyo byose bategereje message yanyu nk'abakinnyi ku taktikoma ku munsi w'ejo, niki mwababwira kugira ngo bazaze kubashyigikira ko ari mwebwe muzamwakirije? Nk'uko abakunzi bacu barabizi niwe support yacu ya mbere tuba twizeye. Iyo tubafite hariya tuba twongerera izindi mbaraga tudafite. So ni umukinnyi wacu wa 12. Turabibasaba kuza badushyigikire nk'uko basanzwe babikora, batube inyuma natwe tutabizeze intsinzi y'amanota 3 tuzayabaha tukabona bashimishe. Akomite, iyo ubonye iyi kuruse ya shampiyona ukabona uburyo amakipe yagiye ahindura, yaba kongeramo abanyamahanga, yaba mu buryo ubona kuri competitive, ubona ko shampiyona azamuye urwego, nk'ikipe ya Rayon Sports ubona kuri mwebwe intego mufite muzazigeraho? Twiga intego nizazinjira. Siporo ni ikipe nkuru intego, burya bari gutwara ibikombe. Ibikinirwa mu Rwanda byabyo byose, igicara cyara ibisanzwe byakinirwa uko tubiza ari bibiri, ni ugutwara ibikombe byose. Si cyambere twagitwaye cya n'ibitatu bundi ari Super Cup twarayitwaye, ubu ngubu basigaye bibiri. Soze ni ukubihanganira uko bishoboka. Intego yacu ni ugutwara ibikombe bibiri, kandi shampiyona irakomeye, amakipe yose yariyubatse, hari n'izazidutunguye tutari twizeye ko ziyubatse mu buryo ziyubatse. Navuga ko amakipe yose ni meza, ubu natwe rero twabibonye, ntabwo tuzongera gutungurwa ngo na ikipe runaka na runaka, tumaze kuzimenya uko zose zikina.
Na byinshi navuga ibyo ngibyo cyangwa umutoza amavubi nta kenshi namuvugaho nje mba ndi tayari igihe cyose abamagara no kwitabira ubutumwa bw'ikipe y'igihugu kandi nizeye ko n'abakinnyi muri rusange bose nuko ni ukwitabira ubutumwa bw'igihugu ukagenda ukitanga uko ushoboye umutoza ababishinzwe babikoze buriya niwe nyine ugomba nibarebye ibyo babona ko ari ushoboye niwe ugomba kutwongera inama ibyo tubura so na byinshi namuvugaho ni umutoza nje namwishimiye nabagenzi bayo numva ko bamwishimiye nta kindi wavuga ku mutoza mu gihe cyose wowe baguha ugutoza ugakora ibikurikije mu kipe y'igihugu n'ukwitabira ubutumwa bw'igihugu so utanga ibyo ushoboye byose ikipe ya Mukura Victor Sport ni ikipe Rayon Sport idakunda gutsinda cyane tugende mu myaka ya vuba a briefing mufite ku munsi w'ejo ni nk'igihe kugira ngo wenda ayo mateka atari meza ahinduke briefing ni imwe twege buri gihe duhabwa na amanota atatu gushimisha abakunzi ba Rayon Sport gushimisha abafana bacu muri rusange so na amanota atatu nta kindi ari igihe gora ariko tuzayitsinda uko byagenda kose.